Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu. Bakundana urumamo. Uyu mugani bawuca iyo batahuye abantu buzura badatsiritana imibiri, bakabigira nka rwihishwa, niho bagira ngo bakundana urumamo. Wakomotse ku nshuti ebyiri zuzuraga rwihishwa, Ruhamanya na Ntampuhwe. Ngo abo bahungu bombi babanye bakiri bato, baruzura cyane, bigeze aho baranywana, ariko muri iryo nywana ryabo basezerana ko hatazagira ubimenya. Babigira batya igihe kinini, umugambi urahama, bageze ubwo barongora. Bamaze kurongora, bigira inama yo kujya gukeza umwami, bati: "Tuzamuhakwaho, noneho tuzahavana inka zo gutunga, ndetse n'iwacu badushima kandi nabo bakabikiriramo." Bageze ibwami barakeza, babona ubuhake. Ngo bari abahanga mu kuganira mu bandi bishimishije, amagambo baganira agahimbaza umwami, bituma batonesha cyane. Nuko babonye umwami abakunze, bongera kwigira inama bati: "Ubwo umwami adutonesheje, bagenzi bacu bazatugirira ishyari. None ntitugashengerere rimwe, hajye habanza umwe ashengerere yitaruye undi, kugira ngo yumve ayo batuvuga." Bukeye bagiye gushengerera, habanza Ruhamanya. Ageze ibwami asanga bagenzi babo babavuga nabi, abavamo ajya ahirengeye kugira ngo aze kubona Ntampuhwe amumame. Amubonye aramumama, undi aricara. Ruhamanya agenda yigenzagenza, amugezeho amubwira ibyo yumvise babavuga. Basubira mu nama y'uko bazajya babigenza, bati: "Duteranuke ku kiraro, twoye kujya tuganira aho batureba, kandi ntitukicare hamwe, tujye twitarurana, tunavugisha amarenga yo kumamana." Imigambi bamaze kuyuzuza barashengera, ariko umwe ukwe, undi ukwe. Bagenzi babo bagumya kubagirira ishyari. Noneho barongera bati: "Ubwo twateranutse, tujye tuvumba urwango." Habanza Ntampuhwe, ajya mu gitaramo, atekerereza abandi uko yatandukanye na Ruhamanya. Avuyeyo, Ruhamanya ati: "Nanjye ejo nzajyayo." Bukeye aragenda, ajyanywe no kuvumba urwango mu biraro bya bagenzi babo. Bahageze, nawe ababwira ko yatandukanye na Ntampuhwe, ko batagiterana. Bagenzi babyumvise barishima, bati: "Ubwo Ruhamanya na Ntampuhwe batandukanye, noneho tugiye kubona icyicaro cy'ubwotero ibwami." Kuva ubwo bagenzi ba Ruhamanya baramwegereza cyane, ariko bakabigira kumushuka ngo bazabone uko bamunyagisha na mugenzi we, ndetse n'ibirimba babicisha. Nyamara ntibamenya ko babatanze kubashuka. Bigeze aho barerura, babwira umwami uko bagenzi babo babamereye. Umwami arababwira ati: "Nimuhumure, ntacyo bazabatwara." Nuko bagenzi babo bakomeza gushuka Ruhamanya ko ari we bakunda, nawe yajya kubajyamo akigira hirya akamama Ntampuhwe, undi akamenya icyo amubwiye. Ubwo rero ntibaherukanaga, kuko bari barateranutse, bagasigara bakundana urumamo. Haciye iminsi, bagenzi babo barabarembya mu birego, umwami nawe ageze aho arabyemera, batangira kubategurira ibihano. Ruhamanya avuye kuvumba urwango, ahagarara ku karubanda. Ntampuhwe amubonye mu rugo ibwami aramumama. Ruhamanya abibonye, ahera ko ajya ku kiraro cya Ntampuhwe aricara, dore ko bari baratandukanijwe n'urukundo rw'urumamo gusa. Ntampuhwe amutekerereza uko bageze mu mazi abira, bamena ijoro ryose, basubira iwabo. Bahageze bakoranya bene wabo n'abana n'abagore, barahaguruka, baracika, bigira ahandi, baratunga, baratunganirwa, bakijijwe no gukundana urumamo. Gukundana urumamo ni ukubana akaramata, ariko rwihishwa nk'ibya nyirarureshwa. Kuri ubu ariko iyi mvugo yahinduriwe igisobanuro. Urukundo rw'urumamo rubanda baruhinduye urukundo rudashyitse, mbese rurimo uburiganya. Xavier Bizimana, Isango Star. Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu.